agahinda intimba kwigunga birabasoze bakeneye kirengera n'ubutabera biboneye bitakugira ntibindeba uyu munsi ni njye ejo ni we tora abacu bagenda urusoro ngo none barashize bamuri ibyo uhugiyemo byose nta kamaro tabara ubujya kuri ngo nikunze mu keba bagirenze urugoho umvuruke ruri ntikomaze utunongo bana b'iwacu ujugunya kuri ngo nikunze mu keba bagirenze urugoho umvuruke ruri ntikomaze utunongo bana b'iwacu n'agahinda kuguru wawe wakundaga ukamubura kubw'amaherere n'ububisha bya bamwe maze ukisanga uyu munsi wahindutse imfubyi yewewe cyangwa ukisanga wahindutse umupfakazi n'incike ugasanga uwo wari kurega ntiwuregera haha imwe ubutabera rubandi rebera tabara aha jugunya kuri ngo nikunzwe mu keba bagirenze urugoho umvuruke ruri ntikomaze utunongo bana b'iwacu jugunya kuri ngo nikunzwe mu keba bagirenze urugoho umvuruke ruri ntikomaze utunongo bana b'iwacu amaraso utamenya ko kamabawe ngingiwe iyo agasozi kanishya kandi kaba karembye uturya ntiwumve turataka ntiwumve ngingiwe reka kurya umuheru utaguta mu gihome ngingiwe ibyo wita umunyenga byaba umurenzi mu jisho jugunya kuri ngo nikunzwe mu keba bagirenze urugoho umvuruke ruri ntikomaze utunongo bana b'iwacu jugunya kuri ngo nikunzwe mu keba bagirenze urugoho umvuruke ruri ntikomaze utunongo bana b'iwacu uhishira umurozi akakumara ku bana. Aha, yarimako kandi yarimako namya ko tumaze kumenyerana, tumaze kuba twaba inshuti cyangwa abo twumva umurongo umwe, ibintu mu murongo umwe cyangwa se nabwo ntibishoboke kuko n'uburenganzira bwa buri muntu, ariko mpamya neza kuma ko mvugisha umutima wanjye, ntabwo njya gutira, ntabwo ibyo mvuga ntabwo ari ibyaduka. Uyu munsi hari abavandimwe nabonye bibaza ngo iki cyo givumbutse gikomotse he, iki ngiki kibuye. Iyi ndirimbo ya Sanimitima nayiririmbye kera, muza kura muri views z'izo ndirimbo zanjye, nta bantu bigeze bazireba, ariko Imana yari ifite impamvu kugira ngo zizagire igihe cyazo. Muri make rero nta gihombo kirimo, igikuru nuko ibintu mba mbabwira ntabwo ari ibintu mbonye aka kanya, ntabwo ari uko nshidutse aka kanya. Ibi bintu nabibonye kuva kera ariko nkabura uruvugiro. Igereho cyari iki kugira ngo noneho tube dushobora gutekereza ngo twibaze ibi bintu biri kuba bitandukanihe n'ibyo nabonye? Ese ibi bintu ndi kubwirwa ni ukuri? Aho ngaho rero niho mako njyana buri gihe, niyo mpamvu ubona ko bigoranye. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku magambo avuga ngo amaso areba akarengane imirari ntashobora kubona igihugu cyose. Amaso abona akarengane imirari ntabwo ashobora kubona igihugu cyose. Kandi ngo amatwi yanyongera kandi yumva
ntabara nanjye ari uko ashiriwe cyangwa se yumva mfasha nanjye ashiriwe amatwi yanyongera kandi yumva ntabara cyangwa se mfasha nanjye ashiriwe noneho rero tudatinze reka twiganirire bisanzwe ntabwo nza kubatindira cyane ariko reka ndebe ku bintu dushobora kureberaho muri society y'abanyarwanda cyangwa se mu mubano w'abanyarwanda niba akarengane gashobora gukorerwa iruhande rwawe ntukabone ntabwo ushobora kubona igihugu cyose niba akarengane gashobora gukorerwa ikigara aho wicaye kagakorerwa mu bugarama aho wicaye kagakorerwa mu bweye aho wicaye kagakorerwa ibyumba aho wicaye kagakorerwa ruhengeri kagakorerwa ku gisenyi kagakorerwa za bugesera za kirehe za kibungo iyo ngiyo mu buganza n'ahandi ntubibone ntabwo ushobora kubona igihugu cyose icyo akaba ari nacyo kibazo abanyarwanda bafite usanga bagenda bavuga ngo abakiga batugira uko abanyenduga batugira uko ibyo ni ikintu kikwereka ko uwo muntu ntabwo ari umunasiyonaliste mbivuge muri urwo rurimi uwo muntu ntabwo ari ntabwo azi agaciro k'igihugu igihugu ni ibintu byinshi cyane bitandukanye ni imico hari aho usanga akarere gafite umuco bihari bitandukanye n'iby'iwanyu ushobora gusanga iwanyu wenda se barya bicaye ku musambi hasi abandi kizira ushobora gusanga iwanyu barisha inyama ubugari ahandi bidashoboka ushobora gusanga ahandi barisha inyama bafata amata bakayasomeza ubugari ahandi bidashoboka ushobora gusanga ahandi banywa amata n'inyama aho ngaho bari kurya n'ubugari ahandi ari umuziro icyo ni cyo bita igihugu rero hari abo ushobora kugera ugasanga barya isamaki yokeje n'ubugari ugasanga aha isamake yokeje ntirishwe ubugari hari abo usanga barisha inyama zokeje ibitoki abandi bakazirisha amarobe amarobe simbizi niba mu Rwanda bayazi lowe sinzi uko nabusigura ni buriya bugari bakora binitse banza gukura imyumbati bakayitonora mara kuyitonora bakayanika ngira ngo bamaze none ntabwo yanika bamaze kuyitonora barayinika bayinuye ngira ngo barayiteka niko mbyiyumvira muri antunga bakora uburobe ahandi rero bayinuye mu mazi niho bagira niho oya barayanura barayikura bakayitonora bakayiteka bakayinika mu mazi bakayinura mu mazi bwa burure bwaravuyemo bagasekura rero niho havamo uburobe muri antunga barya uburobe byo twita ubuswagi mu kirundi iyo ngiyo murabizi okay so harabarisha ubwo burobe isamaki haraburisha ibiharage haraburisha imboga zisanzwe hari n'ababurisha inyama yokeje gusa ubwo rusanzwe umuntu ari gukora biriya ntabwo ushobora kuvuga ngo ya nguyu ntabwo ari umwene gihugu nguyu nguyu hari ijambo ryateye ngo ni abaturage umuntu ari umuturage aba ari umuvamahanga icyo tucyumvikaneho noneho rero hari ikindi kintu nshaka kuvuga kuri ka karengane abatutsi barishwe hambavu y'iwanyu cyangwa se wari uzi ko hari umugambi w'uko bari buze kujya kwica umuntu kandi uwo muntu agombaga kumuburira ariko ntibyakurebaga ako karengane ntabwo kakurebaga ntibyakurebaga warakomeje wigira mu murima warakomeje wigira mu iduka kubera ko wari uzi ko uri umuhutu ntibikureba ibyo ngibyo nta ntubimbwire rwose wumva ko wari wifitemo icyizere cy'uko ari wowe ya matwi yanyongera nanjye nyongera kandi yumva mfasha nanjye amaze gushirirwa icyo kintu mu gitekerezo mu kibaze uri kumva umugambi wo kujya kwica umuntu uricecekeye wikomereje ibyawe kandi aho hantu umuntu ari ntibigusaba gutega imodoka n'ubu byagusaba gutega imodoka byo byagusaba gutega kugura amayinite ya telefone n'ubwo byagusaba gutanga umushahara wawe kugira ngo urengere umuntu ari mu karengane umugambi mubisha ugiye kumukorerwaho
noneho ukikomereza ibyawe uzumva ari uko bikugezeho. Wamenye umugambi w'uko bagiye kwica impunzi za Kibeho, wamenye umugambi w'uko bagiye gushimuta umuturanyi wabo, wamenye umugambi w'uko hari abantu bagiye guhamagarwa mu nama, wamenye umugambi w'uko hari umuntu bagiye kubeshyira kugira ngo bamufunge ntacyo wavuze. Ayo maso yawe areba igihugu, ayo maso yawe areba akarengane, imirari, ntabwo ashobora kubona igihugu. Ndakubwiza ukuri, ntabwo ashobora kubona igihugu. Uko niko kuri, nibyo jambo ryanjye. Ntushobora kumbwira ukuntu wowe abantu bishwe bakicwa n'umuntu mukorana muri ofisi imwe ari naho bipangirwa, uri sekreteri, uri comptable, ngo ukomeze ukorere iyo sosiyete. Uzi neza ko babuze tuvuge viateri mitsindo, babuze niyo mugabo nyamihirwa, habuze kasiya na muhanga, habuze Kizito, haruni undi mubyeyi narayimbonye avuga ati umugabo wanjye amaze imyaka, barambwiye ngo azamara imyaka ibiri, yarashimuswe na RIB. Byatumye njya kureba icyo kimodoka bita Vigo. Hano tugira amamodoka ateye kuriya menshi, ni na modoka ya pickup ya yandi afite double cab, niyo nabonye mu bwoko bwa Toyota. Nabonye ngo Toyota Hilux yahinduwe, sinzi biki n'ibiki by'intunzi, ariko hano zirahuzuye, turazigira ziteye kuriya za Ford, za Dodge, turazigira za Chevrolet, turazigira za Toyota, za Honda, ya buriya bwoko bw'imodoka. Bajyaga bavuga Vigo nk'abantu icyo kintu cya Vigo rwose, icyo kivigo ni igiki, iyo modoka ya Vigo nazi, hano iyi marike ni bwoko ki nazi, rebye rero basi ari nizo dukoresha umuntu ari kujya ku kazi. Hano nizo dukoresha umuntu ajya ku kazi, ugiye nko kugura ikintu udashobora kushyira mu modoka zintoya, n'izi ngizi ziba zifite passenger seat gusa. Nahe rebye rero nsanga iyo Vigo birababaje biteye agahinda. None uri kubona ko karengane ukumva ko nta kibazo, nta nubwo ushobora kubona igihugu, ntabwo uzi igisobanuro cy'igihugu icyo ari cyo. Ejo nzakubona wirukanka bikugezeho ngo uje kuba umurevolisiyoneri, ntabwo bishoboka. Niba umuntu yarabonye ko karengane akinumira, akicejekera, aka kanya bikaba bimugezeho, akabaje ashaka kuba umuntu utwereka inzira yo kujya gukuraho ako karengane, ntabwo yabishobora. Ntabwo yabishobora, ndababwiza ukuri, kubera ko we ari gukoreshwa n'umujinya, ari gukoreshwa n'igihunga n'igishyika cyo kwihorera. Iyo bikiza kuba bimeze uko, Kizito ntabwo ari gufata inzira y'amahoro. Yari afite ubushobozi n'igikundiro no kwikundisha kuri FPR, akabasaba ati munyicire runaka. Yagize uruhare mu rupfu rw'ababyeyi banjye, umubyeyi wanjye. Munyicire runaka, ndamwanga n'umuhutu. Munyicire runaka, ndamwanga n'uyu nguyu. Munyicire runaka, siko biri. Wowe rero uri kubyuka wirukanka bikugezeho, ushya ku kibuno, bagucanyeho umuriro w'akarengane, ukaza wirukanka ngo nanjye ndaje ngo mbayobore, ndaje mbarengere, ndaje dufatanye imbereka inzira, uratubeshya. Uratubeshya. Tuza, banzukire. Uri muri ba bandi bagomba bafite amaraso make ku biganza, navuze bagomba kubanza bagafata ibase y'umuti wo kuvura u Rwanda ukoga. Numara koga tuzakubwira ati ngwino. Koga ni gute? Ugomba kubanza ukicuza, ukabatizwa, ukatubwira uti burya ubwo batwaraga nta muhanga nari impare, burya ubwo barenganyaga Karasira nari impare, burya umugambi wo kwica Kizito nari nkufite, burya umugambi wo kwica runaka nari mbifite. Nuko niwo mubatizo
umuntu uzajya uturumbuka ejo ngo araje arirukanse ngo araje ngo uriya ngo ibiki n'ibiki uwo muntu ntabwo turi kumwe ntabwo byashoboka ntabwo abanyarwanda bashobora kumwemerera keretse bya bigoryi njya mpora mvuga zanjiri zarukurikira izindi umuntu yahoze muri FPR ari umuntu ufite agaciro gakomeye cyane mu mpfu zabaye Ruhengeri Byumba Cyangugu Butare Gikongoro Kibuye uwo muntu yarahari abikora yishimye nta umuntu yarafite aka kanyaje yiruka nka bamucanye muri akarengane ari gushya kubitsi no kumabuno ngo ndaje umuntu ntabwo ari umurevolutionnaire uwo muntu nana ashobora kugeza igihugu nta nicyo yazikimarira kubera ko uwo muntu n'ubundi gahunda ye n'ukwihorera ngo yumvishe wa wundi umucanyeho muri w'akarengane ko nawe ashoboye ungorohoya uyu muntu uri buze kuza muri uru rugamba kakanya kubera ko bishe sena nyina akaza kakanya ntabwo ari umurevolutionnaire ntabwo ashobora na rimwe kugira ikintu amarira abantu umuntu ushobora kuza yitwaje ko igihugu kigeze mu mage akaza kakanya akavuga ati reka nze mbafashe kubera ko ibintu mbona biri gutungana nzibonereye umwanya w'inuyu n'uyu uwo muntu iyo bitinze aricara akabivamo ntabwo ari umurevolutionnaire uyu muntu ushaka kwihora kuwamugiriye akarengane atari kumwereka ko yamurenganije ngo akoreshe uburenganzira bwe bwo kubaho ahubwo ashaka kumwereka ko nawe amusumba ntabwo ngo yageza abanyarwanda ku muti bashaka kunywa muri make rero uyu munsi n'ubundi nkomeje kwihaniza abantu bakomeje kutuyobya no kuturangaza bibwira ko turi bicucu bibwira ko nta bwenge dufite bibwira ko abanyarwanda ushobora kubaragira uko baragiye uko bishakiye uwo ngo waribeshye ntabwo bishoboka dukeneye umuntu uhagurukijwe n'uko akarengane kabaye biteye ubwoba kubyumva no kubibona kudashaka ko bikugirirwa niba udashaka ko bikugirirwa haguruka ubirwanye niyo mpamvu abahanga bavuga ko ushaka amahoro ategura intambara ushaka amahoro ategura intambara ushaka gushira nawe kurimbuka ategera ijosi umunyagitugu ntabwo rero uyu munsi ndi bubatindire nk'uko nabibabwiye ariko yewe ndagira ngo mbwire abantu bari kubona ibintu uyu munsi mbabaze icyo gihe bari impumyi kuki ubibonye uyu munsi rwisereka apfa ntabwo amaso yawe niyabonaga amatwi yawe ntabwo yumvaga mushahidi bamufunga amaso yawe n'amatwi ntibyabonaga cyangwa ngo ubyumve nitegeka tewonese ntabwo ibyamukorewe ntabwo wabibonaga nibwira abanyabwenge bari hano ahangaha abanyabwenge babandi bafite za mpapuro z'indome zitatu nabo bandi ngo babadogiteri mbabwire kakanya barasinziriye nabo bantu binjiye dufite hano basinziriye rwose batubona nk'abasazi b'abaturage bari aho ariko ejo iyo bamukoreye dosiye yo kumugambane bamubeshyira ko yakoze jenoside nibwo batangira kuvuga ati ba basore ba mako ba bandi ba Freeman ba bandi ba Isaac babandi barinda banahimana kwikamba yemwe nimutabaze kwikondera ibiki n'ibiki amaradiyo se ndashobora kurondora yemwe aho kwitahuka nimutabaze mugire gute uwo muntu yari yicaye hano yibereye muri ofisi atanavugana n'abenegihugu bavuga ikinyarwanda atureba katubonamo ubusazi ko tudakomeye mu mutwe iyo bamukoreye dosiye rero nibwo abuze abantu gusinzira nkamubaza ngo igihe batwaraga Nkusi Joseph Dr bamuvanye muri Norvège
akarengane yakorewe ntabwo yavuze iki ntabwo yabibonaga none aka kanya bagucanye umuriro w'akarengane uje wirukanka uracyahahamutse imyotsi y'akarengane iracyakunukaho ngo uraje ngo twereke inzira yereka abandi banze utuze wicare hamwe ushyire ubwenge ku gihe ujye muri Yorodani woge mara kubatizwa ubundi uze ku meza gushaka uyu muti abantu bitwaza kuba ari abakire cyangwa se kubahoranya ubukire cyangwa se ko ari abanyamafaranga ko bashobora kuragira abantu babyibagirwa babyibagirwe kuko ibyo ni ibintu tudashobora kwemera no kwihangana icyo gihe cyararenze mu byukuri ndabwiza kuri icyo gihe cyarenze harabyitwaza uko abona araje nta nisoni afite rwose akabati jewe nari iki jewe nakoze ibi jewe nakora icyo ngibyo simbizi muri iki kinjana mugani w'abene wacu b'abarundi ko ibyo ngibyo cyakora bishobora gukora kuri politike y'abantu batazi agahinda k'abanyarwanda nibo bashobora gukora ibyo bintu ibyo bintu rero ndagira ngo mubyibagirwe kandi mubyibagirwe burundu ibyo mwahoze muri byo doraho byadukize nuko nayo mbibabwiye naraye ngira ngo ni masaha yashize muri antunga kubera ko hano bibaye saa yine za mu gitondo hano muri Houston Texas naraye nkoze ikiganiro mbabwira ko FPL yatuzaniye teranya natwe tuzaniye kuramo nandi kuva kugahinda gakabije arabavandimwe mu mugarama abanyandikiye barambwira bati ahari umuntu wibagiwe simbizi niba kiriho ni umuhungu wize kuri esi mugonero witwaga Josias wo mu bugarama yari umuhanga cyane umuhungu bavuga igifaransa neza kabisa umuhungu witondaga bambwiye ati nawe umenye ko yaje gusara yarasaze naramunye Josias twari duhuriye hafi no mu giswahili muri quartier islamique hariya hafi ni wabo wa Andre Bumaya sanga yarasaze no kuri farumasi hari imbere yo kwa mama Mwanza mu Bugarama sanga yarasaze agenda atoragura amashashi ako gahinda gakabije rero ndi kuvuga uyu muntu uri kurebera akarengane nawe ari mu bantu bari gutera abantu kugira gahinda gakabije muri make rero icyo nari nshatse kubabwira uyu munsi kwari kugira ngo mbabwire ngo amaso areba akarengane imirari ntazakubeshye ko ashobora kureba ashobora kubona igihugu cyose amaso ntabwo ashobora kubona kuva mu Mutara Byumba ngo arinde ageze icyangugu ave ku Gisenyi ageze ibutari cyangwa mu Bugesera ayo maso ntabwo ashobora kuhabona amaso areba akarengane k'abahutu gusa amaso areba akarengane k'abatutsi gusa amaso areba akarengane k'idini rye gusa amaso areba akarengane k'ishyirahamwe abamo gusa ntabwo ashobora kubona igihugu cyose ayo niyo amatwi rero ya nyongera kandi yumva mfasha nanjye ashiriwe murakoze rero mbifurije kuramba no kuramuka mbifurije amahoro mbifurije igihugu kizira ivangura mbifurije igihugu kirimo kuvugisha ukuri igihugu kirimo urukundo igihugu kirimo icyizere abagore ntibakomeze kubura abagabo babo gusa uko FPL bishaka ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo ibyo bintu mwumve ko ntabwo ari byo bigomba kuranga abanyarwanda buri munsi ntabwo ari byo rwose ndumva rero nabifuriza kugira amahoro y'Imana Ejo niwe
Mwihangane, hari habaye akabazo mwihangane. Ndabasubije kandi iyo nkuru ikubise mu cyeba tuyirenze urugo nicyo mbifuriza. Akakumara kubana.